Nk'uyu muhiri ngo ni Pasiteri Butera, nk'ubu ngubu ari mu biki? Donc, ubu se nk'iki ngiki ubu ngubu kiba cyaje cyacomye? Se ugeze naho tuka pasiteri? Pasiteri se kiriya gihera ubu ngubu kiri bwaze cyane. Pasiteri wacu, mumenye ko ari we mupasiteri muri aka karere uzi kwigisha ijambo ry'Imana. Ejo bundi yabaye uwa mbere ariko. Oya, banamuhembye n'inkweto, njye Wabaye wa narabibonye. mbere se niwe watanze? Yaratoranyijwe, yahawe n'ikositimu. Mva nka kiriya nacyo ngo ni mafuri. Nabonye nanjye bamudosheje ipantaro. Yabaye uwa mbere mu kagari. Abo Umuntu waza gusenga Imana. Abo mwaretse ko agiye babivuga nta kuza. makuru bafite. Ariko se pasita muramuvuga nabi? Babaze uyu mukobwa. Ukunda atwigisha, mukwiye kumuvuga nabi koko? Pasiteri wacu mwese. Ibintu by'Imana, ariko se pasiteri we? Bamuhembye ari mubi? Neza ubu bamuheza ngo atari mubi, cyangwa yabaye uwa mbere se ari mubi? Icyakwereka ikote asigaye yambara noneho. Biriya byose uretse nkubwire, biriya byose. Uzi ipantaro yambara? Noneho Bimwe bita jeje. Yebawe, kuko abakristo banjye kuko batangura basi n'akagare ngo njye ngendaho ubu ngubu, kuko noneho nzajya ngera ku rusengero ryawe. Reba nsanga zirageze kuko bana yanjye kagerageza nkomeze ngende ngere rero. Nzakagendana, nzakagendana agakiza k'Imana we, nzakagendana. Nzakagendana, nzakagendana agakiza k'Imana we, nzakagendana. Ayiwe, nzakagendana, nzakagendana agakiza k'Imana we, Tuzakagendana. Haleluya. Amen. Agakiza k'Imana we, nzakagendana. Mwese muziba aho ngaho. Haleluya. Amen. Wowe Nta n'isoni, urasaka, nta n'isoni. Bigenza bite mu Habaye iki? rusengero se? Habaye iki? Ariko tumwe mwebwe murazana iki gisazi, urabona ukuntu kimajije kumindura cyane, basa nta n'ubwoba gifite. None se haba bigenze bite? Mbese uri nabwira ngo ndagukandagiye ngiye ko nari ndimo kubyina? Mwatse gutwara mu rusengero. Ubundi njye nigeze nkukandagira? Ziba aho ngaho se nyine. Zibikise kazibini. Kuko nidusohoka ubwo Wibeshye umwe mukuru wanjye akuvuna. batashyemo. Sesha no mu rusengero koko. Dukomeze. Oya, yibeshya mure mukuru wanjye. Mureka. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen, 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 amen. Rwose habaye. Pasiteri yaza akabasengeri n'aba ngaba, urabona kuvuga aba ngaba n'abadayimoni. Nzakagendana agakiza k'Imana we, nzakagendana, nzakagendana, nzakagendana agakiza k'Imana we. Urazi dukomeje gutya mu kanya wowe urwo rutwe narumena, mugaruke mwicare mu byubahiro Ariko byanyu. ubundi buri navanga urutwe rumwe nawe, ubundi wowe ufite inyuma cyangwa ufite imitima. Haleluya. Amen. Haleluya, amen. Ay, iminsi myinshi. Kuri twese rwose. Narimbakumbuye, narimbakumbuye. Yego pasiteri. Ariko Bitari bibaye pasiteri, myinshi. njyewe mfite ikibazo. Sigaye niba Ikihe kibazo? Yego mafuri, ikihe kibazo? Umva, reka mbabaze abayobo. Ubu pasiteri wiyogoshesheje urusunzu waboshye, ubu uyu ni pasita? Pasita rwose, njyewe ibyo bisunzu uringegera tu. Njya gute ijambo ry'Imana? Ariko Njye ntabwo niko tuza wivuga ijambo kunyigisha ry'Imana. waraboshye tu. N'abasore- Nimugume mu nsengero zanyu. Garuka mu mukozi w'Imana, garuka. Ariko Njye ntabwo njya nigishwa Garuka, n'ingegera. pasiteri akwigisha ijambo ry'Imana. Umuntu ariyogoshesha urusunzu ngaje kwigisha. Icara niwe mukozi. Ikibazo ushobora kuba ufite n'abadayimoni baguteye, twe twaje kwisengera. Ahubwo garuka bagusengere, garuka bagusengere. Mukiwerere twiyumvire ijambo rya pasiteri. Pasiteri bamuha musengere. Pasiteri, hagati aho nanjye rwose mfite ikibazo. Ikihe kibazo kandi wowe? Ikibazo rwose, dore uburyo uje wirukanka cyane, wari unkuyemo umutima neza neza. Kubera iyo mpamvu nanjye ndataje. Ariko se kabakristo Mwese muzajya mwanga. Ariko mwaba ubundi buriya bose ninde ubasengera? Abakristo ko badushizeho. Igiceri cy'ijana utura nicyo cyatuma ngaho komeza. Mwatubabariye mwagarutse tugasenga. Ahubwo nanjye ndashaka ijambo, ni ukuri ko ndashaka ijambo. Uyu ntabwo ari pasiteri, ahubwo ni icyorezo. Ariko ubundi Icyorezo gute? Icyorezo gute? Ubundi rinagwita pasiteri icyorezo, urabona ni corona cyangwa ni sida? Ariko ngira ngo waho ntabwo ngira Iki ngo nicyo kintu bita kanseri. ngira ngo Ni ni iki? Satani yateye mu rusengero, ibintu byagenze bite? Cyangwa ni abadayimoni b'iwanyu sha baba. Uzi ko uyu mugabo yambaye Mwaza mwanyweye. Pasiteri wasengera Mutuze rero, abantu. mutuze rero, ngiye mbasengere. Muzi umutima dusenge, mbasenge. Mumpe ijambo. Ariko abadiyakoni Muzi umutima ubundi baba dusenge. Mumpe ijambo, mumpe ijambo. Reba ukuntu wambaye inkweto, pasiteri. Ubundi iwacu ku Kinamba, Nyabugogo, Kicukiro Minisiteri. Pasiteri wambaye amasaro wubatswe we, pasiteri we ufite bibiri wagira ngo imbeba zarayiriye. Ubu koko uri pasiteri? Pasiteri, sengera bano bantu amadayimoni Muzi abavemo. umutima dusenge. Munyemere nahe, munyemere nahe. Mureke dutuze. Aya, ntabwo nshaka bino bintu, munyemere nahe. Haguruka ugende. Nimudashaka. Ndagundi, haguruka rwose. Abayoboke badushizeho. Ntabwo. Wakarishira simukadi ya 4G. Naho urusura wagira ngo ni Kavati gusa. Wagira ngo Kabisa nakuzukiye kuri simukadi. Wagira ni icyo mu birunga neza. Pasiteri witukana nawe ko numva ugiye gukambye Oya, hari igihe satani aba yamuteye nako hari igihe umwuka wamuteye. Haleluya. Amen. Haleluya. Ziba aho ngaho. Nakubwiye ngo icyo gitwa turaza kukigabana cyangwa ibyo bisatsi mbitware njya kubigurisha. Ngaho noneho nimba uzi yuko mukuru wanjye adahari hanyuma noneho Umva we, uzi ko aya ari amafaranga. Amaki? Nabikinisha. Uzi ko nabipfura n'ibyo ngibyo ufite nabyo nabipfura. Ariko wibeshye unkore uyu si mukuru wanjye n'ubundi tu Ariko urazi aho kugira ngo nze gukubitirwa hano mu rusengero n'uru rusambo rwawe nabasiga nkigendera kumana urusengero rwanyu. Reka mbabwire urusengero rurimo amadayimoni. Aho kugira ngo ejo mu kanya amadayimoni aze kuza kumbiriraho. Nanjye reka nkwereke. Hako nimugenda wagira ngo reka hari ibindi mwazana agatari Ntabwo ntazabivamo. Nimba ari amaturo mwatuye umwaka Pastor. wose se konye afite nanjye reka njye kuyarira. Ahubwo we tureba n'inzu yawe turayizi ahantu iwe. Turaba tureba kuri buyararane nibyaba na ngombwa n'iraparapa turayikuramo. Yego sha, yego sha. Urasa ureba jewe ibintu bijyanye n'imiti wa kintu. Simba uzi kumbwira ibintu byiza. Uvuye kuri bariya badayimoni. Urabona ko n'ubundi bari abajama urumva ntabwo bari bizeye Imana Kandi twebwe ubundi twe turi no mu marembera yo kujya no mu ijuru tukaguruka gutya nta n'amababa dufite. Noneho dore ukuntu mapu zanditse rero mbaza uti bimeze bite. Ahubwo si kubikora gutya. Hapo wari wakubitirwa mu gisenge uzi ko ari mu nyama ya kiliziya ibi ngibi turebe ibi ngibi ubundi urabizi izi nazanye eshatu. Se kandi nazo ujya kuzijyana. Oya, Nsigara n'ikizi. reka nkwereke mwana hako wari uzi neza yuko urumva burasura ariko ntari amafaranga y'amaturo turakurikirana nimugwa tuze kuhahurira gafite n'agaparafo kako karamenetse mwana amashumi ariko izi ntebe zanjye uko ari ese zitwara nta mikino. Nganyumvira nawe utangiye. Oya njye nta nakomeza gukorana nawe ese mwana icyambere reba nk'ubu waje inkweto imwe. None se niba waje niba ari kuri kubitekereza wagiye wahagurutse ukamva iruhande ukanagenda bikaranga. Reba nk'ukuntu inkweto waje wayambaye ubuse si wowe ndaburije mwe. Wahagurutse Uvuye ukagenda. mu gatsata hari akaruru uvuga ngo njye mu maniga. Ubu ngubu uri kumbwira gutyo genda umwe n'umwanya. Ariko mwana cyangwa uzi ngo ndanakwigwa uzi ko nanasiga ngiye burana. Oya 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 ibyo ntabwo byari birimo genda ukwawe genda ukwawe nawe genda ukwawe. Mbizi neza. Intebe ntabwo ari iyawe yasi ngiriya hino jyana iriya yawe iriya siyo yawe. Ntacyo ariko. Bibiliya si ni iyawe ko ari iyanjye. Bibiliya ni iyanjye genda. Mwana yahaze pe. Ashwi. Kandi twarasangiye sha twarasangiye. Ndebera nawe kiraro kiragiye. Ah, ukuntu nkunda kwerekera. Intebe zanjye. Iki kibazo cy'intebe zo kugikorerekera. Mama we mwana yanjye we. Kuko nk'uku koko ndimubwishije ukuri. Umunsi igitekerezo. Fata uno dutebe. Utware umbabaye. Umbabaye. Ubuse nariye. Ntacyo nyine ubwo nariye nariye. Ako ntacyo. Iki kibanza ngiye kugishakira umukiriya. Nzi neza ko ntajyana hakiri kare ahubwo nje kuzigurisha hakiri kare. Ko ntabwo nabivamo. Tuzahurire n'ahandi.